usanga ahantu hose hakwiriye kuvuga ngo ikimenyetso cya 666 abantu barimo barakikanga mu bibonetse byose mu miti mu biryo n'uyu munsi rero abantu turimo turikanga mu tuntu duto duto kandi n'uburyo bwa Satani bwo kugira ngo duhuge tutabari iminsi yacu neza duhuge dukomeze twamamaza Antikristo aho kwamamaza Kristo bakugize umuzamu ku gipangu cyashobuja ntabwo wabaza shobuja ngo urataharya ryari cyangwa umushyiraho amakondisiyo y'igihe ari butayi Kristo ni data buja uzira igihe ashakiye muri iki gihe hari inyigisho nyinshi zivuga ko kwikingiza Covid-19 ari bibi abantu bamwe batangiye guhunga abandi nabo batangiye ku mbese abantu babivuga mu buryo butandukanye barasa nkaho bafite ubwoba kandi mu nyigisho watubwiye ko Antikristo ni ikiremwa Kristo ni umuremyi ni iki wabwira abantu badukurikiye kumva turirimba ngo iraduhetse ku mugongo wayo kumva turirimba ngo iraturinze nk'imboni y'ijisho ryayo twagera kuri 666 tukavuga ko Antikristo ashobora kuduhitana mu kanya gato none Antikristo ko ari ikiremwa afite ububasha bwo kutujishura ku mugongo wa Kristo noneho akatwica uko abonye ese Kristo ni umunyantege nke ku buryo Antikristo afite ububasha bwo kumukora mu jisho niba koko Imana iturinze nk'imboni y'ijisho ryayo ese ashobora kuza akadukura mu biganza bye ko Bibiliya itubwira ngo yaduciye nk'imanzi mu biganza by'Uwiteka humura ikindi dukwiye kumenya gisobanutse neza muri Bibiliya nuko uburyo bwo guhunga Antikristo si ukutikingiza yewe si no kutarya yewe si no kutaba mu Rwanda cyangwa mu kindi gihugu runaka kirimo gukingira ahubwo Nshuti mukunzi w'Agakiza TV amahoro y'Imana abane nawe nguhaye ikaze muri uyu mwanya w'ibiganiro kuri uyu munsi ntabwo ndi genyene ndi kumwe n'umukozi w'Imana mumenyereye ku Gakiza TV mu buryo bw'ijambo ry'Imana tumenyereye mu biganiro bitandukanye mushumba muhawe ikaze murakoze cyane nange nejejwe no kuba ku Gakiza TV muri uyu mwanya mwiza Imana iduhaye murakoze murakoze hari abantu bafunguye ari bwo bwa mbere batari batamenyereye mbese ari nabo arabashitsi ku Gakiza TV mwabibwira nitwa Pasteur Jean Jacques Karayenga kandi nange nejejwe no kubana na bakurikiye Agakiza TV bose Imana iduha umugisha twese Amen. Reka dusenge mbere yuko dutangira nk'uko umuco wacu uri. Data mu izina rya Kristo Yesu turagushimiye ko duhaye ubuntu bwo kuba imbere yawe. Tuganira ku byanditswe byera. Habayeho igihe Isirayeli yabayeho nta jambo ry'Imana, nta buhanuzi, nta yerekwa ijambo ryawe ryarabaye ingume. Ariko ngo hari hasigaye abantu bahura bakaganira ugatega amatwi ibitabo bikandikirwa imbere yawe. Tugiye kuganira rekuvugane na buri mutima wose uri bukurikira iki kiganiro n'uzagikurikira kera azabone ineza y'Imana ndagushimiye kuri bubane natwe kandi ko uri butwiteho mu izina rya Kristo Yesu amen muhawe ikaze nanone mu kiganiro ubutumwa bukiza kinyura ku Gakiza TV uyu munsi tugiye kuganira n'umukozi w'Imana urangije kubibwira Pastor Jean Jacques Karayenga ntekereza ko afite byinshi yadufunyikiye kandi umutima wawe uri buhembuke ico tukusaba ni kimwe nuko ubireba ukabirangiza kuko ijambo ry'Imana rishobora kukugirira umumaro ubitangiye ukamenya nuko byasoje mushumba uyu munsi mwadufunyikiye iki uyu munsi nifuje ko tuganira ku ijambo dusanga muri Zaburi ya 90 ni Zaburi yitirirwa umuntu w'Imana Mose ritubwira ngo utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge muri make rero tugiye kurebera hamwe uburyo Bibiliya dusaba gukoresha igihe cyacu duhabwa hano mu isi
n'ayo magambo tugiye kuganiraho muri make. Ikaze cyane, tugiye kurebera hamwe uko dukwiye gukoresha igihe cyacu Imana iduha tukiri mu isi. Mudusangize icyo Imana nshize ku mutima. Ikaze. Karero dusoma ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 90, nkuko narimaze kubivuga, turasoma duhereye ku murongo wa 12 turaza kugeza ku murongo wa 17. Reka dusome utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Uwiteka agaruka, ko watinze uzageza ryari? Abagaragu bawe uduhindurire umutima. Mu gitondo uzaduhaza imbabazi zawe, kugira ngo tujye twishima tunezerwe iminsi yacu yose. Twishimisha ibyishimo bingana n'iminsi watubabarijemo n'imyaka twabonye mu ibyago. Umurimo wawe utubonekera abagaragu bawe, gukomera kwawe kumenyekanire mu bana bacu. Ubwiza bw'Uwiteka Imana yacu bube kuri twe, kandi udukomereze imirimo y'intoki zacu, nuko imirimo y'intoki zacu uyikomeze. Amen. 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 Aya magambo nyine nk'uko twari tumaze kubivuga yavuzwe n'umukozi w'Imana Mose. Mose ni umuntu wabanye n'Imana mu buryo bukomeye, kandi Bibiliya ivuga nk'umuntu udasanzwe mu kuvuka kwe, mu mibereho ye, n'umurimo Imana yamukoresheje. Byose bigenda bigaragaza ko Mose yari umuntu udasanzwe. Iyi zaburi rero bikekwa ko yavuze cyangwa se yaririmbye mu gihe bari muri rwa rugendo rwo mu butayu, hafi yo ku musozo warwo. Yayivuzemo aya magambo kandi akomeye, nifuza ko yadufasha muri ibi bihe natwe turimo. Turi mu bihe tumaze gusoza umwaka wa 2021, dutangiye n'uwa 2022. Ni igihe ibihe nk'ibi ngibi ni ibihe abantu banezerwamo, ariko bakanibaza n'ibibazo byinshi, bakibaza uko ibintu bigiye kugenda. Si n'ibyo gusa, turi mu bihe nabyo ubwabyo urimo bitera kwibaza, kubera ibyorezo duhuramo nabyo, n'ingorane zitandukanye, ndetse n'ubutumwa bugenda butambuka hirya no hino. Ibyo byose biratuma abantu bibaza ku bihe. Niyo mpamvu rero nifuje ko dufata intego y'iri jambo ivuga ngo twigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Ntabwo Bibiliya itubwira kubara iminsi yacu, ntabwo ibitubwira ko tubaho ubuzima bw'ubwoba. Icyo abantu bakwiye kucyitondera, ntabwo umukristo ari uwo kubaho mu bwoba, kuko Bibiliya itubwira ko abanyabwoba n'abatizera umugabane wabo atari mu ijuru, ahubwo ari mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Umukristo si umuntu utinya gusaza, umukristo ntabwo akwiye kuba umuntu utinya gupfa, ahubwo umukristo akwiye kubaho ubuzima buri mu ibyiringiro, ubuzima bwiringiye Imana, azi neza ko ubuzima bwe buri mu biganza by'Imana. Azi neza ko Imana ari ifite ijambo ku buzima bwe. Nicyo kuba umukristo bivuze. Iyo umuntu amaze kwizera, ubuzima amenya aha uwabukesha, akamenya uwamuhaye ubuzima, akamenya n'ubumurindira. Ariyo mpamvu ubukristo butandukanye cyane no kugira ubwoba. Ikindi kubara iminsi yacu ntabwo bivuga nanone kurya ibyacu ngo tubimare. Kuko hari umuntu wabwira kubara iminsi akavuga ati nakoreye menshi, nabitse menshi, wambwira umunsi nzapfira, ahubwo ngo nyarye nyarangize, ntazana yabasigira ngo basigare bayarya. Ntabwo kubara iminsi yacu ari uko, kuko dufite igihe twagereye mu isi, dufite n'impamvu yatumye Imana idushyira hano mu isi. Dufite rero na mishoni y'icyo tugomba gukora hano mu isi. Kubara iminsi yacu rero ni ukumenya guhuza ibyo bihe byose, kumenya ko wageze mu isi ufite impamvu ikuzanye, kandi ko ukamenya yuko uzava mu isi, kandi nuva mu isi ukwiye kuhavana raporo nziza
y'icyo wakoresheje igihe wahawe uri hano mu isi. Iyo umuntu yoherejwe muri mission agomba kwitegura ko mission izarangira gataha, kandi ko igihe azatahira azatahana raporo y'ibyo yakoze muri cya gihe yahawe. Ikindi, iyo umuntu ari muri mission ntabwo agerayo ngo yitware nk'uri iwabo. Byanze bikunze ahora azirikana igihugu cy'iwabo, akanatekereza yuko ikosa rye rya cya gihe ari muri mission ridasebyawe gusa, ahubwo risebya n'igihugu cyamwohereje muri ya mission. Niyo mpamvu kubaho Imana kuba yaraduhitiyemo kubaho mu isi nk'abantu bari muri mission, tukomba kuzirikana uwabiduhitiyemo n'ubutumwa yaduhaye. Mose yari yaragize umugisha wo kuvuka, avuka mu gihe kibi, ariko Imana ikimurindiramo. Muri icyo gihe yamurindishije iki? Muzi yuko yajugunywe muri ashyirwa muri kaka mu bwato, mu kantu k'ubwato kaboshywe, ashyirwa mu mugezi aho umukobwa wa Farawo yaje kumutoragura aje koga. Agiye kumuhumurera arirwa na nyina. Nyina rero yamwigishije amateka y'Imana ya Isirayeli, Imana ya Aburahamu, ayiga atyo. Hanyuma nubwo yabaye kwa Farawo, yahabaye Mose abitse amasezerano y'Abisirayeli. Imyaka igera muri 40 Mose amaze gukura, byaragaragaye ko ibyo yabitse ari byo yakomeje, kuko igihe cyarageze asanze umwegiputa arwana n'umwisirayeli, akiza umwisirayeli yica umunyegiputa. Bigaragara ko ibyo mama we yari yaramubwiye nibyo yari yarabitse ku mutima, byanatumye ahunga ajya kuragira imidiyani kwa sebukwe. Naho yamaze indi myaka 40 ahava tumwe n'Imana aje gukura ubwoko bwayo muri Egiputa. Ubwo buzima bwose rero Mose yabayemo akabubamo muri ibyo bihe bitandukanye bwari bwaramwigishije icyo ubuzima buvuze. Kubaho bivuze iki? Kuko yabayeho ubuzima bwiza bw'ibwami, abaho n'ubuzima bubi bwo mu ishyamba, bwo kuragira, bwo guhunga. Yabayeho ubuzima butandukanye, ariko muri ubwo buzima bwose Mose abona ko afite mission agomba gukora kandi akayikora neza. Imana ishimwe cyane. Ni byiza rero ko kuba ari uri muduhiye inama avuga ngo nitubare iminsi yacu. Mose nuko azi neza ko umuntu abayeho atabara iminsi ye yakora amakosa menshi. Hanyuma rero muri uko kubara iminsi yacu, natwe dusoweho n'ibihe by'imperuka, ese natwe turasabwa kubara iminsi yacu? Yego. Mose ajya kwandikira ijambo rikaba riri muri Bibiliya, nibitwereka yuko natwe bo muri iki gihe cy'imperuka dufite inshingano yo kumenya kubara iminsi yacu, tugatunga imitima y'ubwenge. Dukwiye gusaba Imana imitima y'ubwenge ngo tumenye uko dukoresha igihe cyacu neza, kandi tuzasoze uru rugendo amahoro. Kandi muri uko kubara iminsi yacu, nk'uko nababwiye muri iki gihe cy'imperuka, harimo ibintu byinshi birimo bikura abantu imitima, bishobora gutuma iki igihe ugikoresha nabi cyangwa ukakibara uko bidakwiriye. Nk'urugero, iyo urebye ukitegereza iki gihe turimo, ubona abantu turimo tubara igihe nabi, tubarishijwe n'uko usanga ivugabutumwa ririmo rikorwa turavuga Anti-Christo kuruta kuvuga Kristo. Ese mu gihe cyacu icyo dutegereje nk'abakristo ni iki? Dutegereje Kristo, dutegereje Yesu ugiye kugaruka. Yasize abwiye intumwa ze, arababwira ngo ndagiye kandi ngiye kubategurira hanyu kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Hariya mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 14. Twebwe rero randevu dufite niyo gutegereza umwami wacu Yesu Kristo. Ntabwo twebwe dufitanye randevu na Antikristo. Ntabwo ari Antikristo dutegereje, dutegereje Kristo watubwiye ngo ndagiye kandi ngiye kubategurira hanyu kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Nshuti mwene data ukurikiye Agakiza TV, mu kubara iminsi yawe, uburyo butuma utunga umutima w'ubwenge ni ukumenya uwo utegereje ari indi.
iyo wamaze kumenya utegereje umenya nuko umutegereza ntabwo wategereza umuntu uri buze n'indege ngo uyigumire mu rugo ujya kumutegera ku kibuga niyo mpamvu iyo uzu utegereje rero umutegereza neza kandi ukamutegereza aho uzi kugomba kumutegerereza utegereje umuntu uri buze n'imodoka ujya kumutegera ku cyapa yuzi kwazana bisi no gutegereza Kristo rero dukwiye kumenya neza uwo dutegereje uwariwe icyakabiri tukamenya n'icyo yatubwiye dukwiye kumutegereza tukwiye kumutegereza guti igihe yajyaga mu ijuru ijwi ryaraje rya marayika ribwira abigishwa ngo uko mumubonye azamuka niko azagaruka ariya mu byakozwe ntumwa igice cya mbere iryo jwi ntiryatanze itariki ntiryatanze umunsi ariko ryasabye gukomeza gutegereza dufite n'ibyanditswe byera byinshi bigenda bitubwira ko dutegereza Kristo tutakwirirwa turondora muri uyu mwanya ariko icyo nshaka kugira ngo nibutse abantu nuko dutegereje Kristo muri uko kumutegereza rero ntabwo dukwiye kumutegerezanya ubwoba ahubwo dukwiye kubara iminsi yacu ariko gukora misiyo yacu ya buri wese niba warahamagawe uri umuvuga butumwa mu gutegereza Kristo urushaho kuvuga ubutumwa niba warahamagawe uri umuhanuzi mu gutegereza Kristo iki nicyo gihe cyo guhanura no kwirinda kuvangirwa no kwirinda guhanura amarangamutima ahubwo ukabwira abantu kuri kubutumwa bwiza kuko niko kumutegereza mu bimenyetso yavuze bizasohora kugira ngo agaruke yaravuze ngo ubutumwa bwiza buzakwira isi yose twebwe rero dufite inshingano ahubwo yo kurushaho gukwiza ubutumwa bwiza ikindi mu kubara iminsi yacu dukwiye kumenya nari ngarutse kuri iki cyo kuvuga ngo Antikristo usanga ahantu hose hakwiriye kuvuga ngo ikimenyetso cya 666 abantu barimo barakikanga mu bibonetse byose mu miti mu biryo hanije higeze kuza umuceri wanditseho 666 kumufuka ndibuka abantu baransanze icyo gihe bambaze batese tuwurye tureke ndababwira nti murye umuceri muzahurya unyuraho usanzwe unyura unasohokeraho usanzwe usohokera ntabwo rero mukwiye gutinya umuceri tugize amahirwe Antikristo akaza mu muceri ntabwoba twaba byaba giteye twamukonsoma nk'uko dusanzwe dukonsoma undi muceri akarangirira nk'aho umuceri urangirira n'uyu munsi rero abantu turimo turikanga mu tuntu duto duto kandi ni uburyo bwa Satani bwo kugira ngo duhuge tutabara iminsi yacu neza duhuge dukomeze twamamaza Antikristo aho kwamamaza Kristo ijambo ry'Imana ritubwira neza uyu Antikristo kwazaza n'iki kimenyetso ijambo ry'Imana rirakivuga kandi rikakivuga mu ijambo ryayo ariko rikanabwira bera icyo bakwiye gukora icyo rero twebwe dukwiye kwitaho cyane no gutegereza kuba Yesu ataratubwiye gutegereza Antikristo nuko yabonaga Antikristo atari wowe w'ingenzi wo gutegerezwa ikindi cya kabiri ni ukumenya ko Antikristo ari ikiremwa ni ikiremwa Kristo si ikiremwa Kristo ni Imana haleluya n'umuremyi ntabwo rero dukwiye gutinya ikiremwa aho gutinya umuremyi na Bibiliya iratubwira ngo twoye gutinya Yesu arimo yigisha abantu kuba maso ubwo ndimo ndavuga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka gice cya 12 uhereye ku murongo wa 35 ukageza kwa 41 aho Yesu yaravuze ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake mumere nk'abantu bategereza shebuja wagiye mu bukwe aho agarukira ngo ashobora kuza mu gicuku ashobora kuza mu nkoko ni databuja ntabwo tumugenera igihagarukira umuhundi bakugize umuzamu ku gipangu cyashobuja ntabwo wabaza shobuja ngo urutahari ryari cyangwa umushyiraho amakondisiyo y'igihe ari butayi Kristo ni databuja uzira igihe ashakiye atari ngombwa ngo atumenyeshe ngo ndahagerera igihe iki n'iki ngo ahubwe icyo wowe usabwa nk'umuzamu urasabwa kuba maso ngo shobuja nakomanga umukingurire vuba
Ntabwo rero Kristo afite inshingano yo kuduha amatariki n'amasaha n'iminota, yaratubwiye ngo araza vuba. Twebwe nitwe dufite inshingano yo kuba maso no kumutegereza. Hanyuma rero Yesu abwira abantu aho ngaho ibyo kuba maso, yagira ngo bamenye neza uwo bategereje wariwe n'igihe cyo kumutegereza icyo ari cyo, ngo badateshuka ngo bajye gutegereza utariwe. Ntabwo waba uri umuzamu ngo ukingurire undi mu gicuku utari shobuja, ngo utazi uko shobuja yinjira, utazi uko shobuja ahamagara, waba ubaye indangare y'umuzamu. Twebwe rero turasabwa kugira ngo dube dutegereje Kristo tutarangaye. Nari ndimo mvuga ukuntu Anti-Christo Bibiliya yasobanuye kuri we ko ni ikiremwa, ariko Kristo dutegereje we n'umuremyi. Ntabwo rero twebwe turi abantu bategereje bategereje ikiremwa, ahubwo dutegereje umuremyi. Ari nayo impamvu tukwiye gutegereza nta bwoba dufite. Kristo yavuze ibintu bigera kuri bitatu aho mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka dukwiye gukora mu gihe dutegereje. Icya mbere yavuze yaravuze ngo ntidutinye uwica umubiri udashobora kugira icyo atwara ubugingo. Icya kabiri yaravuze ngo twirinde umusemburo w'abafarisayo. Ibyo bintu uko ari bibiri bisobanuye iki? Bisobanuye ko adusigiye ubutware bwo kuvuga ubutumwa bwiza nta bwoba dufite, ndetse no kubuhagararamo no kubugenderamo tudatinya. Kwirinda umusemburo w'abafarisayo yatubwiraga kwirinda ubuyobe no kwirinda kuba abanyedini. Icyo nibwo buryo bwa mbere bwo gutegerezamo Kristo no kudashukwa na Antikristo. Twirinde umusemburo w'abafarisayo, ahubwo tugendere mu butumwa bwiza nk'uko buri ikijambo ry'Imana ritubwira, ubushake bw'Imana tuba ari bwo tugenderamo. Ikindi cya kabiri, twe gutinya uwica umubiri udashobora kugira icyo atwara ubugingo, ngo ahubwo dutinye Kristo, dutinye Imana ishobora kwica umubiri n'ubugingo ikabushyira muri gehenomu. Iyo usomye muri icyo gice cya 12 uhereye ku murongo wa mbere, hatubwira ngo dufite ubutware kandi uwadusigiye ubutumwa bwiza ngo ni Imana ibasha kurinda n'udusatsi twacu, ngo n'imisatsi yo ku mutwe wacu irabazi. Imana ishimwe cyane. Ntabwo Imana yaduhamagaye yananiwe kuturinda. Biranyuranye bakristo bene data, harimo ikinyuranyo gikomeye kumva turirimba ngo iraduhetse ku mugongo wayo, kumva turirimba ngo iraturinze nk'imboni y'ijisho ryayo. Twagera kuri 666 tukavuga ko Antikristo ashobora kuduhitana mu kanya gato. None se Antikristo ko ari ikiremwa afite ububasha bwo kutujishura ku mugongo wa Kristo, noneho akatwica uko abonye? Ese Kristo ni umunyantege nke ku buryo Antikristo afite ububasha bwo kumukora mu jisho, niba koko Imana iturinze nk'imboni y'ijisho ryayo? Ese ashobora kuza akadukura mu biganza bye? Ko Bibiliya itubwira ngo yaduciye nk'imanzi mu biganza by'Uwiteka. Humura witegereza Kristo utinya, ahubwo igakubara iminsi yawe uburyo butuma utunga umutima w'ubwenge, kuko Uwiteka yaguciye nk'imanzi mu biganza bye. Ntazemera ko hari n'agasatsi kagwa hasi, kuko twose yaratubaze. Ikindi aho Yesu yavuze, yaravuze ati ariko ntabwo muzi ko ibishuko bibiri bigura ikuta rimwe. Aravuga ngo nta na kimwe gipfa so mu ijuru atabizi. Imana irinda ibishwi, izarinda abayizera kurushaho. Imana irinda ubwoko bwayo, ntihunikira, ntisinzira. Aleluya. Ntishobora gucika intege, ntishobora na rimwe kwibagirwa ko yaguhamagaye. Niyo mpamvu tudakwiye gutinya ngo bavuze urukingo ngo rwaje urwa mbere ngo rwaje urwa kabiri. Nshuti z'Imana iguhetse ku mugongo izagukingira, kandi nibona mu rukingo harimo ikibazo izabikora mbere, izagutabara mbere, iguhetse ku mugongo. Ni Imana ikurebera, ntabwo yigeze igushinga kwirebera, ubwayo irakurebera ku manywa na nijoro. Icyo ndagira ngo tukizirikane. Ikindi Kristo yavuze aho ngaho
avuga ibyo kuba maso no kumutegereza. Yavuze ko dufite ubutware ku by'isi. Yavuze ko ari twe dufite ubutware ku by'isi. Umuntu umwe yaraje aramubaza pasteri, amubaza ikintu gikomeye. Yaramubajije ngo aze agabanye amugabanye isambu na mukuru we. Mu gihe Yesu yari mu gishyo nyigisho, Kristo aramubwira ngo ninde wangize umucamanza w'ibyanyu. Arababwira ngo mube maso mwirinde kuko ubugingo bw'umuntu butava mu bwinshi bw'ibintu atunze. Nibwo yahise abacira umugani umuntu wari wejeje cyane ngo abura hahunika imyaka, ngo aribwira ngo agiye kwagura urugarama ngo abone ibigega byinshi ahunika mu imyaka ye, ngo ariko iryo joro ngo ijwi riramubwira ngo ko ari bwa kubugingo bwe bizaribwa nandi. Noneho Yesu aravuga ngo tube maso twirinde kuko ubugingo bwacu butava mu bwinshi bw'ibintu dutunze. Yerekana ko dufite ubutware ku by'isi. Ntabwo rero uri mu by'isi aruturi muri twe. Ubutware buri muri twe buraruta ubwo uri mu by'isi. Ntabwo twe turabo gutinya, ahubwo dukwiye kumenya imbaraga ziturinze uko zingana. Utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Aha Mose muri iyi zaburi niho yakomeje avuga ati ahubwo mu gitondo ujye wibuka imbabazi zawe. Mose yari yarabonye abantu basuzuguye Imana bamugwa imbere, yari yarabonye bakorana na Datani na Biramu urupfu bapfuye, abona ba bandi bivovoteye Imana bicwa n'ubumara bw'inzoka abona uko bapfuye, abona ba bandi babatasi bari bavuye gutata ba bandi cumi bahuje umugambi wo guca abantu intege, abona urupfu bapfuye, abona generasiyo yose y'abakuru yahagurukanye mu Egiputa uko yamuguye imbere. Aravuga ngo ahubwo sanze dukwiye kwiga kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Mose rero aravuga ngo mu burakari Imana yibuke kubabarira kandi twishimishe iminsi ingana niyo yatubabarijemo. Mu yandi magambo, Mose yabonye yuko abasuzugura Imana aribo bapfa nabi, yabonye ko abasuzugura Imana aribo bapfa urupfu rubi. Aravuga ati rero twigishe uburyo dutunga imitima y'ubwenge kugira ngo igihe cyacu tugikoreshe neza. Karebu wabanye n'Imana neza, yageze mu myaka 85, avuga ngo aracyafite imbaraga nk'izo yari afite agifite imyaka 40. Ni ukuvuga ngo iyo twize kubana n'Imana tugakomeza kuyiringira tukomatana nayo, nibwo buryo tuba twize gutunga imitima y'ubwenge no kubana n'Imana neza. Ikindi Yesu yavuze aho muri Luka 12 atubwira ibyo kumutegereza, yatubwiye kumenya kubara igihe. Kubara igihe, kubaho nk'umuzamu utegereje shebuja pasteri. Mu yandi magambo muri yatubwiraga kubara igihe, nawe unteze amatwi umenye icyo Yesu yavugaga. Igihe wahawe, misi urimo, urimo urayikora neza. Nuko mu yandi magambo urimo uragikoresha wubaha Imana. Nibyo Pawulo agarukaho abwira Abefeso, ababwira ngo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Aho naho ahavuga ibintu bigera nko ku 9 byo gukora bibaye ngombwa nabyo twagarukaho. Muri make rero ndifuriza nshuti yanjye mwene data unteze amatwi, ndakwifuriza kugira ngo wige kubara iminsi yawe udapfusha igihe cyawe ubusa, ugikoresha wubaha Imana kandi utagikoresha mu bwoba, ahubwo ugikoresha uhesha Imana icyubahiro mu byo ukora byose. Mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane mushumba kudusangiza amagambo meza. Ntekereza ko twese dukeneye. Hanyuma nagiye nibaza utubazo tumwe. Yego. Se nawe warabibonye ko abantu babaho mu bwoba? Nanjye nagiye mbibona. Kandi mu byukuri pasteri buryo ubwoba bunyuranye no kwizera. Ikinyuranyo cyo kwizera. Niyo mpamvu rero tubwira umuntu wese wamenye Kristo akamwakira nk'umwami n'umukiza we kutabaho mu bwoba, ahubwo akabaho mu kwizera. Ijambo ry'Imana ritubwira ko dukwiye kubeshwaho no kwizera. Hanyuma Pastor, biterwa n'iki umuntu umaze imyaka myinshi mu rusengero, na dufite amatorero akuze,
hari abantu bamaze imyaka 30, 20, 15 mu rusengero. Ariko uyu munsi akaba atewe ubwoba n'urukingo rwa Covid cyangwa se n'ubundi bwoba bwose abaho. Utekereza ko byabiterwa n'iki? Njye ntekereza ko ubu bwoba bumeze butya buzanwa no kudasobanukirwa ijambo ry'Imana. Hari igihe umuntu ashobora kumara igihe koko mu rusengero akumva ibibwirizwa akigendera ntanagira icyo abika mu mutima we cyo kumufasha. Bibiliya iratubwira ngo muri Zaburi ngo nabikije ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Burya abantu nta nubwo bakunze kumenya ko yo bagize ubwoba baba bacumuye ku Mana. Nyamara ibyahishuye iratubwira ngo abanyabwoba n'abatizera umugabane wabo ni mu nyanja ya kumuriro n'amazuku. Buriya iyo turimo tugaragaza ubwoba tukageza naho tubuhamya tukanabuhindura n'ubutumwa, buriya tuba twacumuye ku Mana. Impamvu rero abantu benshi bagira ubwoba ni ukutafata ijambo ry'Imana ngo barifate nk'ukuri, akenshi ugasanga riri ku munwa ariko tutaribikira mu mitima kugira ngo riturinde gucumura ku Mana. Ijambo ry'Imana ni amasezerano yavuzwe nitabasha kubeshya, idashobora guhinduka, Imana itavuga itera urwenya ahubwo ivugira ijambo kugira ngo irisohoze. Ni umutsima ubeshaho. Ntabwo rero ubutumwa bwiza ntabwo ari ubutumwa buza n'ubwoba. Inkuru nziza y'agakiza gospel yo tuvuga, good news yo tuvuga, bonne nouvelle, tuba dushaka kubwira abantu ngo ni inkuru itanga ibyiringiro, ntabwo ari inkuru iza n'ubwoba mu bantu. Ijambo ry'Imana Kristo avuka yaje abantu bari mu bwoba bw'amategeko bw'urupfu, bari mu bubata bw'urupfu. Kristo aza azanye inkuru ivuga ngo Imana yaciye inzira ntimukirabo gupfa ahubwo mubayeho. N'uyu munsi rero niyo nkuru ikivugwa, kandi ubwo bwoba kenshi uzasanga buterwa nuko akenshi igitabo cy'ibyahishuwe cyahindutse nk'igitabo cy'ibintu navuga ngo bihishwe cy'ubwiru abantu badashyikira, bigatuma batabifata nk'ubutumwa bwiza ahubwo bakabifata hari nk'akaga gategereje abantu. Nyamara nuko ari igitabo cyanditswe mu gihe cy'umutekano muke, nacyo ni ubutumwa bwiza nk'ibindi bitabo byose. Murakoze cyane. Hari ikintu wagiye ugarukaho kandi numva abadukurikiye bakwiye kumenya, aho Yesu yagiye abwira abantu ngo birinde umusemburo w'abafarisayo. Muri iki gihe birasa nk'aho abantu bashaka gusobanuza Bibiliya, reka nkoreshe indi mvugo, birasa nk'aho abantu bashaka kuvugisha Bibiliya icyo bashaka kwivuga, apana uko ijambo ryayo uko yo ivuga, ahubwo tukayisobanuza ubwoba bwacu, bigasa nk'aho ishaka gushigikira ubwoba bwacu. Muri iki gihe hari inyigisho nyinshi zivuga ko kwikingiza Covid-19 ari bibi, abantu bamwe batangiye guhunga, abandi nabo batangiye mbese abantu babivuga mu buryo butandukanye, barasa nk'aho bafite ubwoba. Kandi mu nyigisho watubwiye ko Anti-Christo ni ikiremwa, Kristo ni umuremyi. Ni iki wabwira abantu badukurikiye bafite ubwo bwoba? Nagira ngo bwa mbere mbanze mvuge ko ubwo bwoba ababushingira ku ijambo ry'Imana atari byo, kuko nk'uko nabivuze uzasanga ijambo ry'Imana ubwabyo cyane cyane mu nzandiko, reka mpere mu nzandiko za Yohana. Yohana agenda atubwira haba mu rwandiko rwe rwa mbere, atubwira ko Antikristo yari ariho guhera no mu gihe cya Yohana. Ubwo murebe inkingo zaba zarakingiwe guhera ubwo Yohana yari ariho mu kinyejana cya mbere, murebe inkingo zose zadutse Yohana ndako Antikristo ariho yarabayeho. Icyakora Bibiliya ikatubwira ko adashobora gukora ku mugaragaro kuko umubuza ahari. Ahangaha dukwiye kubanza kumenya ngo ijambo ry'Imana rivuga ko Antikristo ariko rikamusobanura neza.
icyambere rigaragaza ko ari urwanya Kristo. Ntabwo n'uwa mbere wo kurwanya sitwe arwanya Kristo. Mu yandi magambo arwanya ubutumwa bwiza. Arwanya umugambi w'Imana ku muntu wayo. Ariko nubwo arwanya Kristo ntabwo Bibiliya igaragaza ko azatsinda Kristo. N'insinzi no gutsindwa kwe Bibiliya irakwerekana neza. Ndetse iyi Imana iza kubona nti Kristo azadutsinda twari kwihaniga hiti tujyana. Kuko ntabwo kudusiga hari uko yabuza hidushyira. Ahubwo turi hano ku mpamvu yo kugira ngo dukwize ubutumwa bwiza. Kandi impamvu Imana idusiga mu isi tumaze gukizwa ikabona twakwiza ubutumwa bwiza nuko ibona ko twabishobora. Nubwo Anti-Christo yari ahari kuva mu kinyejana cya mbere, murebe ko ubutumwa bwakwiriye isi yose kandi n'ubu bugikomeje kuvugwa. Niyo mpamvu ituma ndimo mvuga ngo Anti-Christo ni ikiremwa, Kristo ni umuremyi. Ikindi dukwiye kumenya gisobanutse neza muri Bibiliya nuko uburyo bwo guhunga Anti-Christo si ukutikingiza, yewe si no kutarya, yewe si no kutaba mu Rwanda cyangwa mu kindi gihugu runaka kirimo gukingira. Ahubwo Bibiliya igaragaza neza umuti umwe gusa wo kurokoka Anti-Christo. Iyo usomye Bibiliya hariya mu byahishuwe, ndimo ndashaka kugira ngo ho mbivuge mbisoma. Yusomye ibyahishuriwe Yohana gice cya 13. Reka mpere ku murongo wa 7 ariko unteze amatwi azahere ku murongo wa 2. Havugwa inyamaswa ebyiri, iya mbere ni ya kabiri. Kandi ya kabiri niyo ifite iyo shusho yo kujya gusa nk'intama ariko ikavuga nka ya nyamaswa, ikavuga nka Satani. Reka rero dusome duhere ku murongo wa 7. Haravuga ngo ihabwa kurwanya bera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ufite ugutwi niyumve. Somye umurongo wa 7 kugeza ku 9. Urumva ko izigarurira abantu bose, ariko abizabasha kugeraho ububasha ni umuntu izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Ni ukuvuga ngo ubwoba bwa Anti-Christo bwa mbere cyangwa se ubuhungiro bwa Anti-Christo bwa mbere ni ukwizera ubutumwa bwiza izina ryawe rikwandika mu gitabo cy'ubugingo. Ni ukwizera ubutumwa bwiza ukanabugenderamo, ukabuzi ku izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Kuko turasomye ngo ihabwa kurwanya bera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya. Uyu ni umurongo w'8. Umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Umuntu wese iryo zina ritanditsaho azayiramya. Ntabwo rero yakingirwa atakingirwa, yaba mu Rwanda yaba hanze yarwo, yavuga ikinyarwanda cyangwa urundi rurimi, apfa kuba atanditswe azayiramya. Ni ukuvuga ngo ubuhungiro bumwe rero bwo gukira Anti-Christo so kutikingiza ni ukwandikwa mu gitabo cy'ubugingo gusa. Urakoze cyane ku bwanjye ndi gufashwa. Hanyuma hari amasezerano y'abantu banditswe mu gitabo cy'ubugingo. Abantu banditswe mu gitabo cy'ubugingo bafite amasezerano yihariye, aho Bibiliya ivuga ngo nta kibasha kubavunura mu kuboko kwe, kandi Bibiliya ikavuga ngo n'amarembo y'ikuzimu ntazabasha itorero. Mwigeze kuvuga ko Bibiliya ivuga ngo yaduciye mu biganza nk'imanzi, aturinda nk'imboni y'ijisho. Ntabwo Yesu ashobora gutakaza itorero yaviriye amaraso. Ibi ntibyaba silence y'abantu bafite ubwoba.
somye uyu murongo kugira ngo nibutse abantu agaciro k'ijambo ry'Imana n'amasezerano yayo. Mu byukuri dufite assurance ihagije, dukwiye kugirira icyizere ko ab'Imana yacunguye. Niba Imana yarabwiye Aburahamu ikamubwira hashisigaye imyaka myinshi cyane ko izakura ubwoko bwe cyangwa se urubyaro rwe muri Egiputa, ikaruhakura, inyanja ntiyitambika imbere, ubutayu bakabunyuramo bagataha Kanani bakagerayo. Niba Imana hari n'ibindi yagusezeranije muri ubu buzima bigasohora, kuki tudaha Imana icyizere ku burinzi ifite itorero ryayo n'abantu yahamagaye? Ntabwo Imana yari kuva mu ijuru ngo izipfe rwa rupfu rumeze kuriya ije nabyita nko gukina umukino w'ibintu izi kwitazageraho. Imana turi mu mugambi wayo yatangiye kandi zanasohoza. Ntabwo ari Imana itangira ngo inanirwe nk'abana b'abantu. Twebwe ibintu byose dukora duteganya, umuntu atangira umushinga ugasanga inyigo ihindutse inshuro nyinshi kubera ko n'umuntu wayize. Ariko Imana yo ni Imana itangirira ikanasoza, ni itangiriro ikaba n'iherezo. Hano mu byahishuwe uzasanga hari amazina abiri akunda kugaruka kuri Kristo avuga ngo ni Alufa akaba na Omega. Ni ukuvuga ngo ikintu atangiri niwe tangiriro akaba n'iherezo. Ntabwo rero dukwiye kugirira Imana icyizere ku masezerano amwe ngo nitugera ku yandi tubone ko Imana atari yo kwizerwa. Yatumye Sara abyara ntitegereze ko abyara kare, igareka akabanza akagera muri menopause akayirenga akagera mu bukecu agasa. Bibiliya mu Baheburayo ivuga ngo yarabaye nkuzutse ngo ni umuntu wapfuye akazuka. Yategereje kugira ngo bitazanitiranwa n'ibyabaye ahandi, igategereza ko abanza kuba nkupfuye akazuka kandi akabyara. Izana kugeza mu ijuru n'ibizina ryawe riri mu gitabo cy'ubugingo, ititaye ku mubare w'inkingo, ititaye ku gihe wabayemo, ititaye ku gihe wavukiyemo, izakugeza aho igomba kukugeza. Ni muri rero tugirira Imana icyizere, tugirira Imana ibyiringiro, ahubwo amazina yacu abe yanditswe mu gitabo cyayo nk'uko Bibiliya ivuga. Murakoze cyane. Mu by'ukuri hari hakenewe ijwi ry'umushumba, umukozi w'Imana yagira icyo avuga ku bwoba abantu bafite. Hanyuma inyigisho nkuru yarimo hano ni ukubara iminsi, ni ukubara igihe cyacu tukagikoresha neza kuko twaje muri misiyo, kandi iyi misiyo nituyisoza nyir'igihugu yacatwohereje azatubaza uko twabyitwayemo. Hari ikindi kintu nifuza ko wagira ikintu uvugaho. Abantu bicaye batariho barakora icyo baremewe cyangwa batarimo kuzuza misiyo yabazanye, hanyuma bafite ubwoba gusabwa Antikristo, bene abantu wababwira ngo iki? Icyo nababwira ni kimwe, ni ukumenya yuko Kristo ari hafi kugaruka. Icyo kintu tukizirikane, kandi mu bintu bizaba bimugaruye ni ugutwara itorero rye. Mwibuke ko azagaruka agahagarara ku bicu agahamagara bamwizeye, kandi mu byo aduhamagarira niko gusoza ya misiyo kwacu. Mu bizakorwa tumwitabye harimo no gupima imirimo tuzaba twarakoreye hano mu isi. Ikindi dukwiye kumenya nuko ubu butumwa bwiza twamenye nkuko nakomeje kubwita ni inkuru nziza. Iyi nkuru nziza kuyimenya ukayihererana ubwayo ni ukwica misiyo. Niyo mpamvu umuntu uwo ari we wese uriho wamenye Kristo akwiye guharanira ko iyi nkuru nziza yamenye igera ku bandi. Niko kwitegura Kristo,
niko guhagarara neza, niko guhangana n'ibyorezo, niko guhangana n'ibihe bibi, n'uguharanira yuko mu mbaraga ufite, mu ijwi ufite, mu bushobozi ufite, haranira ko ubutumwa bwiza bugera ku bashoboka bose. Nuba warabaye hano mu isi ukaba ufite babiri cyangwa batatu cyangwa ijana cyangwa magana abiri cyangwa igihumbi wabwirije ubutumwa bwiza, uzaba warabaze iminsi yawe uburyo butuma utunga umutima w'ubwenge. Nusoma hariya mu Befeso uzasanga hatubwira ngo twigane Imana nk'abana bakundwa. Mu gucunguza uburyo umwete dukwiye kwigana Imana, kandi kwigana Imana ni ukuyigiraho, ni ukwigira kuri Kristo. Pawulo yaravugaga ngo narwanye intambara nziza yo kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka ry'umwami wacu Yesu azampa. Akavuga ngo sijye jyenyine gusa, ngo ahubwo nabakunze kuzaboneka kwe bose. Natwe rero mureke turwane intambara nziza yo kwizera muri iki gihe dufite, aho kugira ngo turwane yo kugira ubwoba, twirwanirire nk'aho ari twe twibereye maso, nk'aho ari twe twihamagaye, nk'aho ari twe twihaye agakiza. Ahubwo niturwane yo kugira ngo twagure ubwami bw'Imana, dutegereze dufite ibyiringiro Kristo ari hafi kugaruka. Murakoze. Murakoze cyane. Reka fata akanya usengere umuntu wakire Kristo ari bwo bwa mbere, cyangwa se yarabayeho mu bwoba akaba hisemo gufata umwanzuro wo kubaho ubuzima bwizera, cyangwa se umuntu yacitse intege akaba yarasubiye inyuma ataranasobanukiwe misiyo ye ku isi, akaba yifuje kugaruka mu nzira nziza muri uyu mwaka. Ikaze, mudufashe gusengera abo bantu. Mbere y'uko nsenga ndagira ngo mbwire wenda n'ubwoba bwateye kutikingiza, mushishikariza kujya kwikingiza, kuko nubwo urukingo atari umuti ariko ruragabanya ubukana. Umuntu ararwara bikamubuza kuremba, bikaba byagufasha kugira ngo ubone uko ukomeza gukwiza ubutumwa bwiza. Uko nugenda ukaba mu bitaro ukaba kuriri ya mashini, cyangwa se ugahera mu nzu kubera ko wabuze uko wideplasa kubera utikingije, ntabwo ari bwo ubutumwa buzaba bukwira hose. Ni byiza rero ko umuntu abishishikarira akabikora, cyane ko bitanyuranye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Reka dusenge rero, dusengera umuntu wari we wese ushaka kwakira Yesu, n'umuntu wari uri mu bwoba ushaka gukira uyu mwuka w'ubwoba, ngo Imana imuhe imbaraga kandi imubabarire. Data wa twese mwiza, turagushimiye muri uyu mwanya tubaye hano tuvuga ijambo wandikishije, ritubwira ngo tumanye kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Ntabwo twabyishoboza, uyu mutima w'ubwenge turawukeneye. Dukeneye kuwuduha, ukawuha abayobozi, ukawuha abayoborwa, mwami ukawuha n'abari badukurikiye bose, kugira ngo muri ibi bihe tubayeho uyu mutima w'ubwenge tuba tuwufite utuma tumenya misiyo wadushyiriye hano ku isi, tubasha no kuyisohoza nk'uko bikwiriye. Dusengeye umuntu ushaka kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza, ngo mubabarire ibyaha bye, ingeso zose yagendeye muzimubabarire, mwejeshe amaraso yawe mwandike mu gitabo cy'ubugingo, kugira ngo akire Anti-Christo n'ibindi byica byose bigamije kurimbura umuntu ngo bimukire muri gehenomu. Amahoro yawe nabe kuduteza amatwi wese, kandi imbabazi zawe zibe kubera bari hirya no hino, kugira ngo bakomeze kugutegereza bakiranuka, bakora ibyiza bituma uhabwa icyubahiro, mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Nshuti, mukunzi wa Agakiza TV, nonge kuguha ikaze na none ku biganiro tuzakora uyu mwaka wose. Tuzakomeza kureberera hamwe icyo Bibiliya ivuga ku bibazo bitandukanye bimwe tunyuramo muri sosiyete, cyangwa se by'umuntu ku giti cye, imbere mu mutima n'intambara yo kwizera tugwana buri gihe. Imana ibahe umugisha, ibi wibuke kubisangiza abandi, kandi wirinde kubaho mu bwoba. Shalom, turabakunda, muzagire ishanihigwe muri 2022.